ndamuzi cyane n'umushuti wanjye ndimbate eh hari indirimbo mwaka ushize nyine muri bino bihe byo kwibuka wowe nanda urumva nari umustarerega nanjye urumva nari maze kuba umustarerega buri umuntu atwika bujya bari n'umustare ndimbate ndumva twari turi kumwe so rero urumva eh ni inshuti yanjye wundi namufataga nk'umubyeyi wanjye mu buzima busanzwe bwa buri munsi ariko mana ako wundi nge sinzi gusa abanyamakuru imana igi bababarije abanyamakuru mukunda views ariko namwe ahantu mugira mu karengera pe ari yego nyine views nta muntu yanga pe kuko bera bintu navuga yuko umuntu bikora abazabibona mu mugisha ahubwo bera bikuzanira umuvumo kandi buri umuvumo umuvumo uvumwe n'abantu barenze batanu batandatu ntuzibwire yuko uzigera ukugwamo kubera yuko nanjye namwatse ikiganiro abanza kunyishyuza indese uriya ngo ni sabi none se yakwishyuzaga yaba yaragambaniye umuntu irembo ryera tv irembo ryera tv aha reka tubasuhuze shuti bakunzi birembo ryera tubifuriza ibihe byiza abantu mwese mudukurikiye kuri iyi TV kandi mwamaze kugaragara ko muri shuti zacu zakadasohoka kandi mukagomeza kubana na mukubana natwe reka tubasuhuze mwebwe bari mu Burayi abari muri Amerika bari muri Aziya mwese aha mwese mugubwe neza hari shuti zacu abo bitabane ba muri Dubai umujyi mukomeye cyane w'ubucuruzi nka abantu bakunze kujyayo mwese rero namwe reka tubifuriza ibihe byiza aho muherereye abari muri Amerika abari hano za Bukavu za Kishasa Kongo Kishasa mwese muradukurikira hano ku isi hose muri inshuti zacu abantu b'u Burundi mugubwe neza hano imbere kandi turi kumwe n'inshuti yacu ni umukozi w'Imana ni umuntu ukunda gukurikirana ibintu bya social media cyane ariko akaba afite nyine n'umwuka wera n'imbaraga z'Imana zimuriho uzwi ku izina rya Samantha ni umukozi w'Imana Imana ihagurukije muri iyi minsi uri guhamya Imana mu buryo bukomeye ndetse Imana bitewe n'ahantu yamuvanye aho arashima Imana ngo ahantu yavuye ngo cyari icyaro kibisi ariko ntabwo azi icyaro cy'iwacu agira ngo cyabo nicyo kibi kandi cyacu gihagarara ibyaro byose ariko kubera nanone ubuyobozi bwiza dufite bwa leta iwacu hamaze kugera amatara ibintu bimeze neza ubu ngubu ni umujyi pe ni umujyi umeze neza aha Samantha muraho aho neza ariko ako kantu ntuzongere kugakoresha kantu ko kuvuga ngo ndi umukozi w'Imana ntuzongere kugashyiramo njye ntabwo ndi umukozi w'Imana urabona umukozi yakoze nabi baramwirukana agataba akazana undi ariko umwana mu rugo yakosheje bamucishaho ikinyafu agakomeza kwitwa umwana mu rugo bisobanuye yuko iyo umuntu avuze ngo uri umukozi w'Imana uba uri muri babandi birukanywe muri business babandi bananiwe ebana babandi nyine uzabona ku mihanda nayo hose biberenzerereze so rero turi abana b'Imana ntabwo turi abakozi b'Imana ndu umwana mu rugo kwa data Yesu yashunguje amaraso anyoza ibyaha ndu umwana mu rugo kwa data ibyo byose kandi birakubereye byose birambereye reka dushimire Imana agaciro yagiye guha ubundi iyo bavuze tuguhaye ikaze mu irembo ryera ariko mbere yuko twinjira nyine mu kiganiro nk'umwana w'Imana imvugo y'iwanyu ni ugusenga imvugo y'iwanyu ni ukuririmba imvugo y'iwanyu ni ukwerekwa imvugo y'iwanyu ni uguhanura turagira ngo dushyire imbere y'Imana mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina mu bivugo iwacu reka twubahe Imana mu mitima dusenge kubera yuko twaje gusanga isengesho turitumaho tutakabaye twakigeza gusenga bihindura amateka gusenga biraruhura mbese iyo umuntu asenze hari imisozi myinshi igenda iriduka ahantu utabonaga yuko watambuka ukahatambuka kubera amasengesho kubera Imana rero niyo mpamvu mu buzima bwacu bwa buri munsi hamwe no gusenga Imana yacu ikatugirira neza ahubwo uri data aba twese mwiza haleluya turagushimiye yuko uri umubyeyi wacu mwituze no mu mahoro mu ntambara no mu bigeragezo
mu bitugoye no mu biturwanya Mwami Imana witwa ndiho kandi ndashoboye turagushimiye yuko washoboye bitari gushoboka ahandi twabonaga nta nzira n'imwe bizacamo ariko turagushimiye ko watubereye intwari kandi ukatubera ku rugamba himbazwa cyane rero kubera yuko ubwami bwawe ni bugari watubereye maso Kristo utubera ku rugamba waturwaniye intambara tuzi niza tutazi uraziturwanira naya masaho nyeri turwanira ibiduhiga mpesheje umugisha buri mwe wese ukurikiye iki kiganiro kandi mwami Imana iki kiganiro turakwinginze kugira ngo kize gutanga inkomezi mu mitima ya benshi buri mwe wese uri burebe iki kiganiro arushye kandi aremerewe ndakwinginze kugira ngo umuhe gutuza no kugubwa neza muri iki kiganiro ndakwinginze kugira ngo data watwese iki kiganiro gitanga inkomezi mu mitima ya benshi iki kiganiro kiruhura bari barushye iki kiganiro kiruhura bari bihebye iki kiganiro cyambika bari bambaye ubusa Talabini Forest aya iki kiganiro mana kigaburira bari bashonje buri muntu wese aze kuruhukira muri iki kiganiro himbazwa kandi ubane natwe iki kiganiro turagutumiye kandi tuguhaye karibu n'ikaze kugira ngo ubwiza bwawe buze kukigaragaramo duha amagambo meza y'ubwenge uduha amagambo akwiriye abakiranutsi kubera yuko ushoboye byose urakoze urakarama tugirire neza mu izina rya Kristo Yesu amen amen Yesu aguha umugisha hanyuma ubundi iyo bavuze Samantha abantu bumva nde iyo bavuze Samantha abantu bumva Imana yakuye kure cyangwa se uwo Imana yazahuye ikamwicazanya n'ibikomangoma hari Imana yajyaga imbwira ngo nzakugira umuntu ukomeye ngo nzakwicaza ku mateleviziyo ngo kandi nzakwamamaza ngo nzaguha izina ubundi no zina Samantha naryo ubwaryo ni ubuhamya kuko ni izina ntiswe na mama umbyara ni izina ntiswe na data umbyara ariko ndaryitwa no muri karitsiye iwacu navukiyemo utavuze Samantha nta muntu ushobora kumenya kandi ngiswe ndi mukuru urumva rero nuba ngo ndi umuntu Samantha ni umuntu Imana yakuye kure ikamutabara mu gihe nk'iki ngiki mu gihe urubyiruko rwinshi rurimo kwangirika rukajya mu bidafite umumaro rukajya mu nzira ziganisha mu irimbukiro ariko njye nkabamagaza imbere yanyu cyangwa se imbere y'isi yose nivugira kugira neza kwayo uwo nguwo niwe Samantha muri ubundi Samantha wa kera we yarapfuye ubundi uyu nguwo ni Samantha wa kabiri uwa kera we ntabwo akiri ku isi hari Samantha wa kera wajya gutera ivi hari Samantha wateye ivi noneho abasore baramubenga kandi yasaga nawe niwe uyu ubundi we Samantha wapfuye ndi kukubwira ubundi uyu nguyu Samantha ni mushyashya n'umuntu wese uri kureba iki kiganiro azi Samantha wa mbere ari guhita abona ko harimo difere ariko se Samantha ni hehe wahuriye na Yesu irembo winjiriyemo mu by'ukuri abantu bakuzi bazi Samantha wa kera bagifata n'akavido bakongera bakakagaruka bakavuga tuyi niwe cyangwa se Samantha ushize ni Samantha uzi sikoro uzi ikintu nkundira Imana shadisi Imana ije kugutabara itabarukana insinzi kubera ko ni intwari ku rugamba ntabwo Imana yanabara nk'uko umwana w'umuntu wese yagutabara niyo mpamvu ahantu narindi uretse yera yo mu ijuru yonyine umva nta wundi muntu n'umwe wari kubasha kuhankura ino yo mpamvu ubu ngubu njya nivugira ngo njye buriya mfite amashimwe menshi nshobora kubwira umuntu wese akumirwa nkuba aka kanya uramutse urebye ibirenge byanjye n'uburyo narwaye amavunja hahandi nahanduragamo imvunja imwe akarahagiyemo eshatu hahandi igitsi cyanjye ntashoboraga kuba nagikuba ku ibuye kwa kundi abana bo mu cyaro baba bafite imyata agakuba ku ibuye njye ntabwo byakundaga habaga ari imvunja gusa kandi noneho ebana uzahana Imana yankuye ubundi njyewe ubuhamya bwanjye ntabwo buzarangira ni inzira ndende kuko ku myaka 20 n'ingahe mfite mfite ubuhamya busumba imyaka mfite njyewe kubera ko bwagiye buza ari bwinshi kandi bukazira mu gihe kimwe urumva rero ati Imana yaranzahuye inkuriro de bari inkura mu butayu budaturwa inkura mu rwobo handi nabonaga nta kivugira mfite bantu handi nabonaga noneho famiye yagiye babandi nyine za nshuti hari ukuntu umuntu agira inshuti mu buzima zikomeye
handi yumva ko ikibazo cyose yagira zancuti arizo zagikemura atavuze ngo imana niyo yabikora ahubwo akumva zancuti nizo zirenze n'imana ngira ngo hari bitewe n'amafaranga zifite cyangwa n'ibya mirenge aho ngaho narahageze inshuti zose ziranyigarika za zindi nizeraga mvuga ati uyu nguyu tuzambukana tu zose zirankwepa nsigara ku maboko y'imana ndashimira imana yuko itabara itagishije inama maze yatabara igatabaruka izo nshuti hari urwibutso zagusigiye Subuna kubwira ko na zantigira urwibutso koko. Kwishavu. Urwo ntago rwabura. Urwo ntago rwabura kuko niba nashoboraga kuba nagira ikibazo. Avuga ati reka nigire mu kabari ndabona y'umuntu nguri icupa. Nimara kuri mwanda mubwiza ukuri gutya na gutya nyine aranye muri bibazo byanjye byose angabanye. Ubundi numvaga yuko ninywa icupa stress zose ziri bute zirangira. Ariko nyamara naribeshyaga. Nubanga icyo gihe nagiraga ikibazo ntabwo numvaga yuko nasenga ngo n'amasengesho yanjye arenga hano hejuru yanjye ariko aka kanya ntabwo nagira ikibazo ngo ntinye gusa ikibazo cyose nagira muko cyaba kingana kose utanshyira hasi ivi nkavuga ntuwite ntiratushobora byose niwe mubyeyi mfite n'indenge samata mu byukuri hari igihe umuntu yibeshyara ngo yanywaga inzoga ugeranyije yanywaga amacupa nkangahe utarakira Yesu njyewe nanywaga n'inzoga noneho zinakomeye sinajyaga nananywa za zindi bita za rufuro njye ninyweraga ya mayoga amwe y'abakire muri nuze yitwa ngo ikize yitwa marikeri ubwo niyo naguraga nkavangavanga nkinywera urumva rero njye noneho nanywaga inzoga zindusha n'imbaraga ibaze kuba wafata inzoga ifite volite ya 46 kandi ziriya nzoga za rufuro zigira usanga zifite nka 6% 12% nanywaga inzoga zikomeye zikandusha imbaraga nari umuntu w'amahane nari umuntu urwana nari umuntu utukana mbese ubundi abantu bose bari bazi ko ndi umunyamahane n'umuntu twahuraga mbonye bwa mbere yambonye kuri social media abati dore wa mukobwa w'indwanyi arababaza ko ndi indwanyi bikomeye ariko aya masaha iyo bambonye abati jana umuntu utazakizwa ati mani kura ati samantha yarakijijwe ubundi ubu ngubu hari abantu bazi yuko ngaragatwikwa nk'urugero hari umukobwa witwa Riza uri ujye utwika kuri za YouTube sinzi niba umunsi twakoranye ikiganiro ntega iminsi arambwira ngo sama ngo we ntabwo wakizwa ngo icyo ukora kubera ko iki yaranzi mu bwa buzima bwa mbere azi uburyo natwikaga nyine mu by'isi arabatiwe ntabwo wabivamo kandi nawe akaba natwika akaba azi amakata menshi ngo mwakoranye aba yaravugaga ati nta kuntu Samantha wo mu kabari Samantha umwe ari keri n'umugabo atapfa kwigondera ngo anywe rikeri umukobwa akayisuma ati ntabwo Samantha nzi yakizwa anega iminsi ubu yampaye amezi abiri cyo ko ndashima imana yuko sha ariko bana ubu hashize atatu ariko yampaye abiri ati numara amezi abiri utaragwa ati nzamenya ko imana ibaho ati nta nubwo nzamenya yuko utwika nzahita nemera yuko usenga by'ukuri rero nari ndimo mbwira imana mu minsi yashize ngo imana indemere icyemeza abantu kandi nkabibwira ngo intabare abanzi banjye bagihari kugira ngo baboneshe amaso yabo kugirirwa neza n'Imana kuri njyewe none se Samantha ubwa mbere uhura na Yesu mwahuriye hehe ni ibintu byaguranye kuko Yesu twahuriye kwa muganga urwaye ngwaye nagiye kwa muganga ariko byose biba ari inzira z'Imana njyewe hari umuntu warebye ibintu nakoraga arabata ariko sama koko wazajya kwa muganga kuko nta kibazo cyo mu mutwe wifitiye koko ibintu ukora kuri YouTube uzi ko uzarebwa n'isi yose ukabikora unashishikaye ubona nta kibazo ufite ubona nta kibazo ufite ariko njye mbona nta kibazo mfite wazajya kwa muganga ukivuga ati rero se ko mba nitwikira mba nishakira amafaranga urabona Kigali nayo ibamo natwika gute ndatwika niba bankoresheje ikiganiro cy'imirwano cyangwa cy'iki bakanyishyura hanyuma bamara kunyishyura habaho neza nkikomereza ubuzima urabona ngiye mfite ikihe kibazo ko mbikoreshwa n'akazi ni umuntu wambwiye arabinyitangira arambwira ati ngiye amafaranga yose bazakuvurira ninjye uzayishyura ati mbabarangiye ujye kwa muganga tujyane bagutestinga ariko nta kibazo ufite nti nisanga nacyo ndafata umutwaro wo kugusengera ariko ninsanga gihari ndakwishyurira bakuvure ati kuko ibintu ukora mbona uri umukobwa mwiza gutya wirwa urwana imbere za kamera ugira uti njye birambabaza uwo muntu n'ubu ngubu nisaha ndacyamushimira ahantu hose nkoreye nkomeza mubwira ngo Imana ijye imuha umugisha yatanze amafaranga yiwe anjyana kwivuza ahantu muri prive ngezeyo koko basanga n'ikibazo cyari kirimo ntabwo byari gusa ntabwo nakubeshya basanze ikibazo cyari gihari cyokora kubwo amahirwe bampa imiti banantegeka kuyinywa neza ndayinywa nyirangije nibwo nahuye na Yesu turahura arambwira ati
gukizwa rero ko Imana ikugira neza intuma habana abantu benshi kajya bansura abandi ruga bampamagara ariko uwo munsi bamara kumvura nkimara kurangiza imiti nibwo nafashe decision yo kumva ko mwire kuva mu byo ndimo nkavuga ati Imana yagaragaje ikibazo ibigiye no kugikemura Imana ni ngaba basi imikerekezo cy'ubuzima nibaza uburyo niba najyaga gutwika bamaye amafaranga ngo ndwane wenda urabona nkwari kigaruro nakoze bavuga ngo naciye mu kwabwa witwa koko ugutwi aba ati we ngwino utwike bavuge ko waciye no muntu ugutwi ati bamuremere bamuha amafaranga yo kwivuza ati muyasangire urumva nk'icyo gihe iyo nza kuba ntari mu buyobe cyane afite icyo kibazo ntabwo ibyo bintu ari kubikora ariko mu gihe cy'Imana arata Imana igikora kandi ikoze bigaragara amaso y'abantu urumva rero naravuza nti niba koko narwanaga wenda urabona kera kigano nk'ikigano nk'icyo cyo kurwana babaga baduhaye amafaranga menshi by the way kuko baba bati nitwandika bahitaga bashaka titire bakavuga ngo indaya ziricanye zipfa umugabo ubundi niyo titire babaga bashaka kubona mu rwanyi baba bati kino kigano kiratwinjiriza amafaranga menshi natwe ndushaka tubashore ariko natwe turi buyabone ahitaga bandika ngo indaya ebyiri ziricanye ngo kubera umugabo kandi byahe hari agatwiko urumva rero byabanje kungoramo ndabase koko gutwika nimba ivamo nzabaho gute niba natwikaga nkishyura inzu nkatwika nkahahamo nkatwika nkambara ubu singiye kwangara nkajya nirirwa mu bihuru Imana inumaho umuntu imubwira rya jambo nahoze rimo mvuga ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza ngo nzavamo meze nk'izahabu iryo jambo ndigenderaho ndifatanyije n'iya zaburi ya 20 ngo uwiteka kumvira mba nabwiye Imana tumva Mana niba koko wemeye yuko ngiye kugukorera icira inzira basi undinde guseba undinde amaso y'abantu kuko noneho nahita nsara nkirukanka ndashimira Imana yuko leta ameze nk'abantu umva iyo mbonye ikibazo kingeze kikijya kungeraho ni ukuri ko Imana njya mbona Imana ihita yitamura kuri finali nkabona ibintu byose bigenze neza handi mba ndi kuvuga ati kuwa mbere wenda nzishyura inzu turi nko kuwa gatanu ndi kureba nta n'igiceri nta n'akazi ntaki nkabona umuntu arampamagaye ati sha nabonye ikiganiro cyawe ahangaha rwose wiyishyure numva ndafashijwe ati uku kwezi nzakwishyurira inzu izo zose ni inzira z'Imana kandi ni agaciro ko guhitamo neza hanyuma noneho Samata ni gute wasezeye ku bantu bari inshuti zawe n'abagukoreshaga ibyaha ubahamiriza ute iyo bongeye kuguhamagara bagukeneye ni ukuvuga ngo icyo nzi cyo 90% numero warazisibye uretse no kuvuga ngo narazisibye ubwabo barekeye kumvugisha batewe bitewe n'ibimenyetso byagiye bigaragara nk'ubu ngubu urabona stati zanjye zahoragaho ndi mu tubari ndi gutwika nka postinga ntihahiye kandi kanyikora na postinze ndi ku karahure ni muri he dutwike ibintu nk'ibyo nibyo byahoraga kuri stati yanjye nakubisemo ho za makeup n'iki nifotoje nyine natwitse nk'uko bisanzwe ariko aka kanya ubwo urumva umuntu mbona nambaye ijipo igera ku birenge akabona nta makeup n'imwe ndiho n'igikara cyanjye kiraho akabona igitambaro mu mutwe ubundi akabona ndimo nasengera abantu ahandi akabona ndimo nabwiriza uwo muntu yatinyuka kumbwira ngo ngwino nkugurire icupa ibimenyetso ubundi birivugira urukuvuga ngo rero ibimenyetso byagiye bibagara njye nababwiye ngo nakishijwe ntimuzongere kumpamagara mumbwira ubugoryi ntimuzongere kumpamagara mumbwira kungurira atayo amafaranga mwenda kunguriramo muzayareke cyangwa se mujye musura muyaguremo amata duteka agacyayi tunywe tuvuga Imana turarinda igihe ugiye mu barokore bamwe barantutse ngo urasaze ngo ujya mu barokore urasabye ngo ugiye kujabira ngo ujye wirirwamo inguti yazigera ku birenge ngo ni hano umugabo uzabona ngo abagabo b'i Kigali nabo bashaka abana bari kuri tayo ngo bifunga ati Samantha tugiye kuri tugiye kwica nabi tubugiye kujabira mbese nyine barantutse noneho bakavuga ati wasanga ari agatwiko bimwe byose Samantha amenyere gutwika ati reka tubanze turebe ati wasangaho mu cyumweru kimwe azahita aza tukava ati nabivuyemo hari abavuga yuko bashobora kuba ngo hari umugore hari umusore ngo wari wakubwiye ko azakugira ngo umugore ngo ariko w'umurokore oya ngo noneho ngo uhita ukizwa ngo kubera izo mpamvu oya ibyo ngibyo byo barabeshya ibyo baribeshya cyane nyine urabona iyo umuntu ahindutse nk'urugero nk'iyo umuntu asengera nko mu gatulika akumva ngo yagiye mu kirokore tavuga ati buriya n'umugabo umutwaye ubundi abantu benshi niko babizi urumva rero nk'umuntu nkanjye wari utwikaga niba nari nzi ko ipantaro yamberaga nkabanzi ko utumini twamberaga bakaba barabonye n'abashe kubireka bati bashobora kuba ari nk'ikigabo gifite ku mafaranga kigiye kumutwara izo ni inkuru zitabura buri wese arimajina niyo byaba bitarabaye cyangwa bitari n'ukuri iyo ntabwo abantu babura kubyimashini utekereza ute iyo abiwanyu mu cyaro babonaga urimo kubita umugabo n'amavide
bakazizo nkuru zikabageraho wabitekerezo wabyaraga nta kintu nabaga bimbwiye kuko numvaga ubundi buri umuntu nk'inzoga iyanywe yagaheza abayumva ibyo byishimo bye byanyuma eba abayumva isi yose ariye abayumva niyo yahita apfa yahaza inzoga niyo yahita apfa abayumva bihagije ubwo rero urumva kuba ngiye narabifitingaga gutyo kumva ngo nagize ute ngiye numvaga nta kintu binwaye niyo banseka ne bagira ute ngiye numvaga nta kintu na kimwe bimbwiye nari ndi mu buyobe rwo umuntu ari mu buyobe abafite nk'ikintu cy'igihe kiba kimuri ku maso ku buryo ntabwo abasha kureba ngo abone yuko ibintu avuga bihabanye waba yumva nta kintu bimubwiye rwose nta n'ikibazo na kimwe agahinda gakomeye watewe n'umugabo washyiriye indabo twabonye ko hari umuntu wagiye gutera ivi ndetse turavuga ngo uriya mukobwa kirazira ukugenda ugatera ivi biriya bintu ntabwo byakubabaje ubu ngubu ntuzabyicuza kuko niba hari umusore wabonye warateye ivi ubona azakurambagiza hoye none se burerega ikintu cyose nta kintu kimwe kiba kidafite impamvu ikintu cyatumye turekana none se ko yari ari mu nzira y'ubuyobe yo kungusha niba umuntu ashobora kwereka ko agukunze ntabwo kuba ukunda umuntu bigaragazwa n'uko kugira ubone yuko nyine umuntu wagukunze ntabwo ari uko yubahiriza ibyifuzo byawe ntabwo uzambwira ngo akira amafaranga ugende wica umuntu ngo niba unkunda koko ngo ngende mbikore ngo ni ukugira ngo ngushimishe no ngewe ubundi hari ibintu sinzi gusa urabona nk'uriya muntu ngewe ubundi hari iyo ngewe nkundanye n'umuntu mbanza no gufata igihe cyo kumwita waramukundaga waramukundaga kandi ukunda amukunda ntabwo twaba turi kumwe kugira ngo tube twakorana ikiganiro tudakundana njye naramukundaga ariko we yari yaraje nka misiyo yaratumwe n'umuntu yari yaratumwe n'umu ex wanjye aramubwira ati Samantha ati niki niki ati nashaka kumuha urukundo ngo mbona arajarajara ngo mbona arigira n'ahandi ati bituma mbabara ati ndifuza yuko ugenda ukamumbabariza ati nkaguha icyo ushaka cyose uriya musore rero yaje ari kuri misiyo ariko nanjye nkaba ati fere atansiyo uyu muntu reka mbanze ndebe ikintu kimugenza nubwo anyereka ko nkunda reka mujyane gake nanjye mwereke ko mukunda ariko mbanze ndebe mu gihe gito nzamara nawe ndebe amarangamutima ye niba koko ashingiye ku rukundo niba ari ibindi bintu ashaka byose mbanze mbirebe umusore tutaramarana n'amezi ane arambwira ngo ashaka kunsohokana turasohokana bisanzwe nanjye arambwira ati ariko nanafashe shambure hariya twagera tukajya kuba tuyiganiramo tukanishimisha ati n'ubundi n'umwaka nzagukora ubukwe tubane ati niza nta kintu wanyuma ni wowe uri kuvuga aya magambo cyangwa si wowe nanjye ati sheri ntabirenze kumwe nyine ashaka kunywa ati no niba ukijijwe by'ukuri kuko uwo musore twamenyanye kubera ko yari akijijwe ni nawe buriya wari utangiye no kumfasha no kugenda mpinduka ariko nkabona amagambo arimo kumbwira ahabanye n'ibyo yaje ambwira kuva uwo munsi naramubwira ati uzabaze njyewe niba abantu twarakora ikiganiro bazi kuri umurokore twaramenyaniye mu cyumba cy'amasengesho twese twagiye gusenga nkaba mbona utangiye kuzana utugambo tumwe twa ba basore badakijijwe reka urukundo tube turuhagarikiye hano umukubita hasi njyewe ndakubwiza ukuri nabivuze kenshi mu biganiro bigiye bitandukanye kuva uwo munsi nanze ko tujya muri iyo shambure yanayeho ngaho ngo urambabaje no mu buzima ahita agenda kuva uwo munsi nongeye kwitaba telefone yanjye byarangiraho ngaho nanjye namamaga nka gatatu atongeye kwikorana ntangiye kumukunda ngewe nk'umuntu twahuye asenga ntangiye kubona ibyo yagaragazaga bitamurimo natangiye kugenda mureka gake gake ibaze kugeza aho umusore atongeye kumvugisha kugira ibyo byose bibaye so rero urumva kuba twararekanye ntabwo mbyicuza kubera ko imana yamunyeretse bikiri mu maguru magufi nkuko tumaranye amezi atatu n'igice hafi amezi ane atangiye kunyiyereka tutari abana ubwo urumva iyo tubana ako yari kuzanzanira byawe ni byandi bavuga rero ngo abantu bajye babanza bashishoze neza barebe abantu bari kumwe urumva nk'uwo musore turamuka tubanye ari kuzandiza amarira nk'ayo kwarika ariko urumva amahirwe n'uko imana yamunyeretse kare bigatuma mureka wenda ari no kuzanyicira ubuzima bwanjye agatuma mbaho nabi kandi wenda nari kuzagira imbere hanjye heza ubu ngubu ndimo ndavuga yuko ejo heza hanjye cyangwa ejo hanjye hazwi n'imana ntabwo ronge nicuza yuko narekanye nawe kuko ubuzima yari arimo ashaka ko tubanamo bwari ubwo kunjyana mu irimbukiro ntabwo ari ubwo bwari kuzanyiza mu gihugu cy'ijuru so rero ndashima imana yuko yanyweho inshuti z'inyatsi ikanywaho inshuti zitamfitiye umumaro ikaba irimo iramereza inshuti z'umumaro haleluya imana nishimwe kandi ndinginga imana ndasaba imana igukomereze amaboko ni ukuri pe urugendo watangiye uzarusohoza amahoro ni ukuri nanjye kandi bizagufasha nuba uri wa muntu udashikagurika
ngube wagiye muri ibi nanone wagiye muri Imana izandinde gusubira aho navuye koko hari hari mu musimamo neza ugahagarara rushikamye bizakubera gikomeye bizagufasha kandi bikugeze kure yeah nese mu mikino ugeze ukina ugeze ugerageza gukinamo filime nibura nawe eh naraze kini ugakimye mu yihe nese ubwo kari nyinshi ubinyi wowe harizo wibuka Wemenya ko nazikinye gusa ariko nyine narazikinye kandi zirahaje. Zijyanye n'ikize. Kuko ibyo byose ari ubutumwa watangaga icyo gihe. Ngabwo bimeze nari gutanga ubutumwa nanjye nari kuba nibwirije nkajya kubwiriza abantu. Oya ntago ubutumwa bwose. Oya. Izo filimi nta butumwa buzima bwari burimo kubugena nakubwira ngo ugiye kuyireba. Eh. Eh kuko bayi burimo nakabaye ndi kubwira kugira ngo nabantu bazajye bafashwe ariko nta butumwa bwo gufasha abantu bwari burimo. Eh. Erega nakubwiye ngo iyo ukiri mu ishusho ya Satani ukiri mu buyobe. Hari ikintu kimeze nk'igikingo Satani agushyira ku maso kuburyo udashobora kubasha kumenya ngo iki ni cyiza cyangwa iki ngiki ni kibi urumva icyo gihe nakoraga ibijyanye n'uko nanjye nari imeze muri icyo gihe niba nari uwisi nkora ibiteye isoni ntabwo nari gukina filimi nzima ubwo nakinaga na filimi ziteye isoni zidafite n'ubutumwa bwagira ahantu urabutarakinaga na filimi wambaye ubusa oya Musi cyonzi cyo nuko nta butumwa bwari kuba bwafasha umuntu ni hazagira n'abajya kuzireba cha nta muntu ashikariza kujya kureba izo filimi rwose kuko bibiri ravuga ngo ibya kera ni mu byibuke bya kera mu byibuke bibyashize bere kubyita hariho inkuru zigira umuntu bita hari umuntu umaze iminsi uvugwa cyane abantu benshi basigaye babeshyera bamusabye bavuga ko ari umugambanyi yaba yaragambaniye umukinnyi wa filime ngira ngo uramuzi umukinnyi wa filime wita Ndimbati turamuzi ndamuzi cyane n'umushuti wanjye Ndimbati hari indirimbo umwaka ushize nyine muri bino bihe byo kwibuka wowe nanda urumva nari umustarerega nanjye urumva nari maze kuba umustarerega buriya umuntu atwika bujya bari n'umustare urabona hari indirimbo irimo babamenya babazongera bari abastari bose bo muri industry ya sinema twakoze indirimbo yo kwibuka umwaka ushize ndumva nari nyirimo kandi na Ndimbati ndumva twari turi kumwe so rero urumva ni inshuti yanjye ubundi namufataga nk'umubyeyi wanjye mu buzima busanzwe bwa buri munsi Ndimbati yego none ko barimo barashinza umuntu bita Sabe ni umunyamakuru wa kongo yaba yaramwatse amafaranga hanyuma niwe washyize ukuri ahagaragara hanze kandi wenda ndi nuza Isabe yakoze ibijyanye n'akazi Sabe so usanzwe muzi ariko mana ariko ubundi njye sinzi gusa abanyamakuru Imana ijye ibababarira abanyamakuru mukunda views ariko namwe ahantu mugera mukarengera pe ari yego nyine views nta muntu yanga pe kuko wenda namwe muba mwaragiye kwinjira muri nuze y'ubunyamakuru mufite icyo mushaka ariko nanone harimo ibintu ku buryo waza gukora ikiganiro usebye umuntu ngo nukugira ngo ukunde ubone views erega biriya bintu nta mugisha ntabwo biriya bintu navuga yuko umuntu ubikora abaza bibonamo umugisha ahubwo biriya bikuzanira umuvumo kandi buri umuvumo uvumwe n'abantu barenze batanu batandatu ntuzibwire yuko uzigera ukugwa amahoro n'umunsi warimo uriya munyamakuru afite umuvumo Sabe se ntabwo mbizi kubera ko ntabwo nje guca imanza ariko yarayo mwijuru irabizi gusa impamvu nanagira impamvu nashobora ndasinshaka ndakubivugamo cyane gusa kuba yarabwiye Ndimbati ngamuhe miliyoni eshanu ngo kugira ngo ngadashyira hanze ngo inkuru ngo iri bumukore ngo yamufungisha sinabitindaho yuko yamwatse wenda ko karuswa kubera yuko nanjye namwatse ikiganiro abanza kunyishyuza uriya ngo ni Sabe none se yakwishyuzaga njye urabona amashije gukizwa urabona ashize igihe gitoya nkijijwe nakiriye Yesu numvaga nshaka gutanga ubuhamya bw'ubuzima bwanjye nkabwira abantu kugira neza kw'Imana ntatangaza ubuhamya bwanjye burari igihe uba wumva ufite ibintu ku mutima ukumva uri wohoke n'ubisangiza abandi na babandi bari bihebye bumvaga bari ahantu kure byibura imitima yabo igahumurizwa kwati Imana yatabaye Samantha ikamukura hanaha nyamara nanjye ishobora kunda byibura akagira n'umutima uvuga ati Imana iriho kandi Imana izakora n'ibi ngibi mbona biko bitashoboka njye nabwira ati mfite ubuhamya rero ushatse twakorana ikiganiro noneho mwumva umutima wanjye ubohotse arambwira ngo mbwira ubuhamya bwabyo mbumunyuramo mu ncamake muri chati nyine mubwira byose uko nashaka ko tubikora aho ngaho mwacatinze muri telefone chati ndabifite chati zirimo hano ntacyo wenda nushaka uraza kumbwira nkwereke arambwira ati ubuhamya bwawe nubu ndamubwira ati nubu arambwira ati mva rero nkukorera umuti ati ndashaka yuko
atubanze ukama nk'ibihumbi 50 ati warangiza ukaza nkagukora ikiganiro tukazashyiramo emosiyo nyinshi ukarira niba ashaka ko nzongera urumva arambwira ati njyewe nzagukorera umuti ati ikiganiro nkiryoshye ati nyine nzajya nkubwira n'utundi tuntu ugenda wongeramo ngo wemere wibabaze ati ubundi ati ngushyireho nimero yawe atuza abadiaspora amafaranga bazaguha atuza ukuntu abantu bo hanze bazakuremera ndabwira ati none se ko nta mafaranga mfite none se basi ngufite angahe ati nta na make aho ati ngende umuntu w'inzare narakubiswe nta mafaranga rwose nabona ngo nta na make ati ati shati ubwo nyine urihombeye ati nari ngiye kugukorera umuti tukibona amafaranga ati ubwo niba nta na make ufite nyine ati ubwo nuyabona uzambwira nuko amwe ngo nuyabona uzambwira kuva uwo munsi sabe ntabwo yongeye kumvugisha urumva rero kuba ndimbati yaravuze ko yamwatse 5,000,000 ntabwo nabitinda kuko nangiye ruswa yarayinyatse kugira ngo muhe ikiganiro ngo ndabanza mwishyure ngo ubundi ashyireho nimero ngo ubundi yandike na titire nyine ngo ibabaje cyane kuko ujya izanyishyurira ayo mafaranga urumva rero abanyamakuru bashaka views nabi nkura ntabwo navuga yuko rwose biriya bintu yakoze aribyo byatuma abona amafaranga menshi ahubwo buriya Imana ishobora kuzamukosora ku buryo azafata pose y'ibyibura nk'amezi 5 nta kiganiro na kimwe ari kwa uploading ari igihano cy'Imana gusa abantu bareke kuza guharabika abantu ngo barimo barashaka views none se ubwo koko mwene data kuza gufata buriya rero abantu bajya bagira n'amashyari muri no minsi buriya rero Saba ashobora kuba yashyizemo n'akantu k'ishyari buriya abantu iyo babonye umuntu atangiye kwiba mu stars ukuntu basa n'abamugirira ishyari gusa ikintu mpamya ntashidikanya neza nuko ndimba atagomba gufungurwa ubishingiye kuki mbishingiye kuki mbishingiye ku buryo yivugiye nyine uburyo yabivuzemo rega nkanjye urumva nahise mbyumva cyane kuko mbifiteho kanosiyo kuko urumva niba umuntu yaranyatse ruswa wenda aya mafaranga ndanganye nuko wenda yambonaga kandi mbati yabonye ari umusara avuga turi 1,000,000 arazimpa pe atazimpa ndamushyira hanze urumva ibyo ni icyo byonyine ni ikimenyetso gusa mamanya n'umwuka undimo mamanya n'uburyo ndimbati kimuzi mbona ndimbati agomba gufungurwa kuko afite ingingo nyinshi zimurengera ikindi kintu uriya mukobwa none se tuvugisha ukuri umuntu atewe inda afite imyaka 10 harya umuntu wavutse 2022 aba afite imyaka ingahe ubu 2022 aba afite imyaka 20 umuntu atewe inda afite imyaka 17 arabyaye hashize imyaka 3 irashize ngo ndimbati yanteye inda ngo twarabyaranye ngo yanga kurera ngo dore abana amategeko arahari arengera na ribu nicyo kintu cyayizanye ni gute bashobora kugutera ufite imyaka 17 utaruzi imyaka y'ubukure nuhita ujya kurega ngo umuntu bamufunge bikiri mu maguru magufi warangiza ukajya kurega hashize imyaka 3 ariko abantu bajya bava mu rujijo bajijuke nyine nabonye comment nyinshi icyaha n'igisaza wenda ndimbati ikosa yakoze wenda n'ibintu by'abastari nyine avuga ati kanirira abana nta myaka 100 abana abastari nyine ibintu cyo kuvuga ina ngo buraya niki byarabonaniye kubireka urumva ndimbati we yavuze yuko ngo uriya mukobwa ngo yamusanze ku muhanda ateze nk'izindi ndaye ibyo ngibyo bibaho arangije afatamo uwo yishimiye urumva rero ibyo bintu bakoze nawe yanasobanuye avuga yuko ntabwo yanze kwirengera ingaruka zavuyemo none se niba umukobwa aba mu nzu umugabo yishyura akaba yita ku bana wumva yuko yari yanabazanye no mu rugo iwabo kugeza aho umukobwa agiye akiba umwana akamutwara amakuru se ko ari kuvuga ko bariya abana bafite se bafite se wenda urumva barari ukuntu nyine abakobwa bashyiramo n'akantu ko gucanganya niyo abo bana baba bafite undi si ibyo ngibyo bibaho hari ukuntu umukobwa ashobora kuba yaryamanye n'abasore urumva yari inda ya tisoke ashobora kuba yaryamanye n'abagabo barenze na 5 ariko wenda muri abo 5 wenda akabona wenda abandi wenda n'inyatsi zigenda akavuga ati ndimbati kuko ari umustari namuryaho hiti ariko wenda papa w'abana n'uyu nguyu nk'uko bavuze ngo amazina ari ku wundi muntu ibyo birashoboka ariko nk'umuntu wamugiye mu maguru uzi ko baryamanye hagomba no kumubeshyera nyine niyo ndezo nayo akajya yizana ariko bigaragara by'uriya mukobwa ntabwo nubwo yaryamanye na ndimbati ntabwo mpamye nashidikanye ko aba ari abana b'abandimbati gusa ndimbati we n'impamvu yamufashije yabikoraga nk'umuntu baryamanye akamwubahira yuko baryamanye gusa ariko urumva ko n'ibimenyetso bya bindi bavuga nyine ngo ni yamana ruswa yanze kuyitanga yemera gukoresha uko aravuga ati nta ruswa nguhaye icyo kiganiro kirekure njye nta kosa mfite njye nzaza nisobanure iyaba ari umuntu rero uzi ko koko yabikoze ndimbati izina afite ntabwo 3,000,000 yari kuzibura ngo yishyure niba mujyane muri gereza ariko impamvu yanze kuyatanga ni ikimenyetso cya mbere cy'uko biriya byose birimo akantu k'akagambane ariko ruswa yaraciwe
nta mpamvu yo kugira ngo umuntu azire akarengane. None se Sabe ko ari umuntu mwiza ubona ari yatinyuka kugambanira? Erega umuntu mwiza ntabwo wareba umusore ngo nuko yambaye ikoboyi ihenze n'inkweto ihenze kuvuga ngo uriya muntu ni mwiza. Ntese umuntu mwiza wamurebera ku isura, ubundi se umuntu mwiza wamureba gute? Umuntu mwiza umumenyera ku bikorwa akora. Niba ushobora kugirisha ari umuntu ukamukorera ikintu, ntese ubwo ko yanyinye ikiganiro atari bunyishyure, ndi bwitegere nkagira ute nkatanga ikiganiro akanyishyuza? Ubwo ni umuntu mwiza hehe? Umuntu udashobora kuguha ikiganiro mutanga ubuhamya bwafasha abantu utabanje kumwishyura, ntabwo ari umuntu mwiza. Niyo mpamvu rero njye mwiza abantu kuri ndimbata uburyo muzi, wenda ko kageso ntiyakabura, wenda kanabayeho yego anabikorera yuko baryamanye, ariko urumva ndimbata niba ariko akonyumvira umukobwa ariko hari ukuntu natwe turengera ngo umukobwa yaramubwiye ngo aramuha miliyoni ngo zingahe niba ari ebyiri ngo nangiza ngo amukodesheze inzu y'ibihumbi 300 ngo nangiza ngo amushakire ngo n'umukozi. Urumva ukuntu nyine abakobwa natwe tugera tukarengera, agushakira inzu y'ibihumbi 300, agushakira abakozi nta kandi kazi ufite, we ntabwo wakora. Yaragukoye se? Kandi ubwo wasanga n'umugore we mukuru, umugore wa ndimbata nyirizina, wasanga niyo nzu ya 300 ntayabamo, wasanga n'umukozi ntawe afite. None we ngo kuko baguteye ngo ukabyara impanga ngo ukeneye umukozi n'igipangu, uri kumva igipangu cya 300 kiba gitayemo imodoka? Umukobwa yitwa ndege sinde nabwo ngo ni Fredaus. Ibaze rwose igipangu cya 300 giparikamo imodoka aho gitahemo nta n'imodoka nta n'igare ufite, abantu natwe ntitukajya twiha ibya mirenge ngo turengere. Urumva rero ikintu navuga, uriya mukobwa yaciye mu nzira nyinshi nk'uko ndimbati ivugiye ko yari indaya, yamusanze ku muhanda uko yafasheho niko n'abandi bafasheho. Urumva uhuye n'umuntu bwa mbere uragiye muraryamanye ntimwikingiye ntaki, urangije uraje ngo yanene uko wiye muhanyine niko yahaye n'abandi. Rega abakobwa nabo bamenye ubwenge, niba uri n'indaya umenye uburyo ugomba no kubikoramo. Ese uzaba indaya uvuge ngo uzajya ukora umuntu wese mubonanye muryamane mutikingiye, hanyuma nuramuka utewe inda ubwo uzahera ku murongo uvuga ntibigutangaze, uretse nurayandikishe mu mazina. Wasanga buriya afite uwishyura inzu, akaba afite uwuhaha, akaba afite uwumwambika, akaba afite uwambika, buri kimwe cyose. Bariya abana bafite bashe nk'ijana, ntabwo indaya 90% ntabwo zijya zimenya papa w'umwana ari indi. Wenda ni uwo ngo ashobora kuba yashyize mu mazina, ashobora kuba wenda ari nk'umuntu w'umukire avuga ati uyu nguyu nzakomeza muryeho wenda n'iki, ashobora kuba ari munsi ya ndimbati kuko iyaba azi ko atari munsi yari kwandikishaho ndimbati. Abakobwa nibamenye ubwenge, niba ari n'umwuga w'uburaya bakora mu gihe banze gukizwa ngo basenge, nibareke isi babone. Niba badakijijwe ngo basenge bakajya mu by'isi, ubuya yavuze ngo umukiranutsi nagumye akiranuke ngo n'uwanduye mu mutima agumye yandure, nibandure nyine nibagume hasi, ariko bareke no kuza kubeshyera abantu. Ndimbati pe Imana yo mu ijuru idaca urwa kibera, Imana ntabwo igira irya ruswa, izamba bari mukure muri gereza. Kubera ariko nkurikije ibimenyetso byose nabonye, n'ibimenyetso uriya mukobwa yazanye byo mu cyaro n'igihe yavukiye, ni iki biriho ngo uturere n'iki, kandi icyo gihe nta turere twabagaho uwo mukobwa afite iyo myaka? Bya byose ni ibimenyetso bigaragara yuko babihimbye byaranze. Rero nta n'imwe ikinyoma kizatsinda ukuri, ukuri kuzahora ari uko, nubwo ukuri kunyagirwa nk'uko tewe yabiririmye, ukuri kuranyagirwa ngo ikinyoma kikugamije, ariko hari aho bigera ukuri kugatsinda ikinyoma, kandi abantu baraza kubibonesha amaso yabo vuba. Abantu bose barutse ndimbati bazaza bandika comment basaba imbabazi, bavuga ati nyabuna nyabuna twari twaribeshye. Kara rero Sabi urabona Sabi yashuturiye mukobwa kuko arazi ko icyo kiganiro urebe ama views kimaze kugira, yavuga ati ikiganiro kiranyinjiriza n'ibinazamo ribu nzitarutsa. Buriya ribu uretse kimara kubyinjiramo neza, bashobora kuba bahamagara Sabi akavuga ati ngiye mukobwa yambwiye ko babyaranye n'iki, ngiye mukurira ubuvugizi. Sabi icyo gihe ntabwo aba birimo nta n'ikintu baza bamubaza, kandi views kuri YouTube ikiganiro cyamaze kumwinjiriza, waza umubaza iki? Uriya mukobwa yari mu buyobe baramugize inzanga. Iyo wasebeje umuntu ntabwo icyo gihe bizagaragara ko yamusebeje, bizagaragara yuko umukobwa yaje akamuba, bizagaragara ko umukobwa ari umunyamakosa, bizagaragara yuko umukobwa yazanye inkuru ye umuntu akayimutangariza. None kuba uri umunyamakuru ugomba gutangaza inkuru ufite ibimenyetso, we ntiyamweretse ibimenyetso, ariko ashobora kuba yaramubwiye yuko bihari kuko urumva nkuriya mukobwa urumva ibiganiro yabijyanye no mu rukiko. Umunyamakuru agera ku rwego rwo gutangaza inkuru nkiriya iri busabe ko n'ubuyobozi ikizima gusa ni ukuriya munyamakuru yari azi ko kiriya kiganiro kizamuha amaviyuzi kandi azakiryamo amafaranga, ariko kandi ubwo ngubwo ni uko bashobora no kubeshya ko byari biziranye babiziranye. We ni uriya mukobwa kenyeka yuko uriya mukobwa na Sabi bari babipanze bazi ko kuko urumva uriya mukobwa ashobora kuba ati wowe uzaryama miliyoni uzabona amafaranga nkuko ndimbati yabisobanuye, kandi koko birigaragaza. Ndetse ko bibaze mu bimenyetso birenga bitatu byose umukobwa yazanye, habuzemo na kimwe gihura cy'ukuri.
urumva rero rekambira abantu baje babanya kuri abantu bareke guharabika abandi kuza imbere akamuzimya imana yamuhaye ubustari udahari imana imuhamagara udahari imana imunemera uko azaba kugeza apfuye udahari rero wikumva uko ubuzima bwe buzarangira muri gereza ubigizemo uruhare kuko ubuzima bwose yabayeho ntabwo abuze n'indi yakabyara mujyanyemo nibahagarare gato yabazimirebe oya ntabwo ari kuvuga ngo yarahamagawe ariko none se bibiliya yavuze ngo oya ngo imana yatumenye tukiri insoro mu nda z'ababyeyi bacu idushyiriraho ubuzima bwacu mu buzima bwose tuzabaho buri mu biganza bye ubu ngubu niba njye Samantha nzarinda mpfa ntashatse umugabo ntawe nashaka niyo baza bakansengera bagahanura ibiti n'amabuye ubwo ntawe nzashaka nyine niryo herezo ryanjye niko imana yabigenye niba nzanamushaka mfite imyaka 50 ntabwo aka kanya mfite imyaka 20 n'ingahe niwo twashakana byajya bigera kuri finali bigahita bipfa kubera yuko hari igena migambi ry'Imana Imana iba yaragenye maze iminsi iri kubwira abantu ngo nibave mwiteganya gihe ryabo bajye mwigena migambi ry'Imana kuri iki gihe umuntu mbanze mvuge kano kantu gatoya uzi ubu ngubu umubyeyi uri mwiteganya gihe ryiwe aricara agashyira akaguru ku kandi agatangira gupuraninga akavuga ati mu kwezi gutaha ngomba kuba nujuje itaje mu kwezi gutaha ngomba kuba mfite akazi kanjye nkora mu biro ari mwiteganya gihe ryiwe uwo ni umubyeyi uri mwiteganya gihe ryiwe akavuga ati mu kwezi gutaha hari baze nabonanye umudamu wa bishop runaka iri abaze ngomba kuba nyambaye ariko umubyeyi uri mwiteganya gihe ry'Imana aratuza agasenga umuntu imwiteganya gihe ry'Imana atuza agasenga ubu rero ndimo ndabwira abantu ngo bave mwiteganya gihe ryabo bajye mwigena migambi ry'Imana urumva rero niba umuntu ari mwiteganya gihe ryiwe akavuga ati ndimbati ngomba kumuzimya izina ryiwe rikajya hasi ubusitari bwose yakoreye bukaba ubusa akibera muri gereza ubuzima bwe ariko nyamara Imana yaravuze ati gereza azayijyamo asuzugurwe ariko kuri finali nzesha icyubahiro Imana igiye kwesha icyubahiro kandi bagiye kubibona mu by'ukuri uretse kuvuga n'icyo ngicyo washinjura ndibate namushinjura cyane bikomeye njyewe namushinjura pe ugendeye ku bihe ngendere ku bimenyetso nese ko ibimenyetso bihari niba umuntu umutuma ibimenyetso akabura na kimwe ibyo azanye byose ukabona byataye garanti uzabwira umuntu ngo n'ibimenyetso byo muri 2020 kuzana ibya 2019 ubu se urikumva ibyo bintu byahunda njye rwose ariko reka bategereze gato kandi abantu babaraje banduke muri commenting ngo ibiki ngo ubwo nawe ngiki ariko vuba hanga imana izabishyira ku mugaragaro n'ubundi ntabwo bazatura kuri iriya ndi yaza kuba yayiteye wari kuvuga gutyo iriya ndi yaba ari njye yayiteye ubwo akiyinera nahita nza mfite iyo myaka ariko ntabwo abwira ngo hashize imwaka kumwe 2-3 ngo ndimbati yagwe none si ubwo nibwo yibutse kuza nyine kurega kuko icyo gihe atabivuze ubu nta n'agaciro byanagira deja kuko byateye n'agaciro ubwo ribu uyihaye akahe kazi oya ribu nikora akazi kayo iko ikusanya ibimenyetso by'impande zose niyo ngo ngubwo ifite ukuntu izabi gusa ngiye ndi kumva umutima wanjye uhamanya yuko uriya mukobwa yagiwe mu matwi baramushuka kuko urumva Sabe yaramubwiye ngo uzahita ubona abantu bakuremera ngo baguhe amafaranga ngo we ngo ngwino bivuge ngo bazakuremera ese ubu ninde uzamuremera bamaze kumenya ukuri kose haramushutse nkuko yambwiye ngo nzaze ngo nshake ngo n'ibindi bintu ngo azambwira ngo nkongeramo ngo nkibabaza nkarira sinarira bitandimo narira bitewe n'uko ndi kuvuga ukuri nkumva yuko biri ngombwa ko ndira ariko umuntu akubwira ngo urire ngo kugira ngo uzabone amafaranga none se ubwo zirankuru nuza neza bari abantu akoresha ibiganiro ari byo yababwiye wenda barimo iby'ukuri sometimes hari igihe abantu baza wenda birimo ukuri ariko wenda nisimpamya ko abenshi baba batatanze iyo ruswa kuko ashobora kukumva nkangiye wenda nk'icyo gihe nza kuba nyafite akambwira ati masenga nenda gukora ikiganiro kigwa wenda nk'100,000 cyangwa 300,000 wenda nanjye nari kuyatanga ikibazo wenda ni uko yakatiye wenda ku muntu udafite n'ikintu nta n'ikintu ndi bumuhe urumva rero ntabwo nahamya yuko 100% ziriya nkuru za Sabe ziba ari ukuri ushobora gusanga ziba ari ukuri izindi ari ibinyoma ntabwo rero nabitindaho ubwo ntashobora kwaka izindi ruswa zindi se buriya ze wenda ngiye simbizi kubera ko wenda izo yanyatse n'iz'amafaranga wenda n'izindi arazaka sinzi ariko wenda yabonye kubera ashobora kuba yavuga ati uyu mukobwa ni inyatsi nta kintu kimuva reka mukatire urumva ashobora kunyekeza kuko urumva niyo ngiye kumvuga nawe ati nta make nti ntayo shaka itarekera kongera kumvuga yavuga ati disi nagendesheje naguye ku nyatsi ariko shaka ntibahagarare hamwe akabanyamakuru karaza kujya ahagaragara abanyamakuru bakuri inkuru z'ibihuha z'imimbano ngo ni ukugira ngo batwike nzi yuko iyo arize kubashyira ahagaragara kandi bakabibonesha amaso none nkawe nk'umuntu usenga wamenye Yesu ni iki wabafasha
kintu nabasaba nyine nuko basenga basenga nyine bakareka ibintu byo guharabika abantu bakareka kubeshyera abantu bakareka uvuga kuko umuntu ukora inkuru kabona umuntu akoze inkuru y'igihuha ngo runaka ngo baramwirukanye ngasigaye ngatuye mu gihuru mana ni gute ushobora kumbwira ngo umuntu ufite abana yajya kurara mu gihuru yabura n'igikoni cy'umukire agenda akararamo ariko naze kurara mu gihuru ngo ni ukugira ngo batwike babone amafaranga abantu basenze imana ko mu gusenga harimo byose ko imana yagiye itabara abantu bagiye batandukanye ariko ngiye nigarukiye kuri ndimbati sha uko imana yatabaye Seduraka Meshake na Bedenego abari kwitabara ndimbati umva uko yakuye Yosefu muri gereza ikamuhindura umwami abari kikura ndimbati muri gereza amazi ubundi amagambo ashira ivuga kandi baraza guceceka imana itabaye baraceceka ubu barimo baravuga buri wese ari kuvuga yirundi akavuga yirundi akavuga ye ariko ndimbati nava muri gereza bose amagambo bazahita bayacecekeje uretse ayisohoke biragereza birebere kandi vuba cyane barabibona eh warabyeretswe se oya simvuze ko neretswe ariko wizeye ubutabera mba baraturekere hano gusa ngiye nivugira biba bindimo kandi biba ngenjya mvuga kuvuga ibintu bihari ndaza gufunga ndimbati byarakubabaje harambabajije kuba ko uriya mufata nk'umubyeyi wanjye mfata nk'umubyeyi wanjye ariko mandimbati agira n'umutima wa kibyeyi n'ubundi none se ubu nta muntu ibaze kuba waraguze indaya ukayishyura ubundi iyo umusore yishyuye indaya ubwo biba birangiye nibyo kuzabibwira ngo iratwitirwa rizikimenya aravuga ati kutamereye ubusa kuki wanyishuje uzagenda ariya azakwiteho cyangwa uzashaka ukundi kuntu bigenze ariko ndimbati yavuze ati ngiye kubera ko nikundira abana sinigeze mwicisha inzara sinigeze nanga kumufasha kugeza aho ndimbati avuga ati nimuze basi mu rugo kwa mama umukobwa akagenda saba akamushuka akajya kwiba abana akabatwara sibira ni ibiki ibaze urumva ndimbati yarafashe umwanya wo kuvuga ati abana baze kwa mama mu rugo ari uko adafite kandi abizi neza ko ari indaya yaguze ku muhanda akanayishyura kuki abantu badatekereza koko ni kangahe umusore yagura indaya akayishyura yarangiza akemera no gufasha abo bantu umukobwa yarananiranye uriya mukobwa n'ubundi n'ikirara biragaragara buriya ndimbati afunguwe ntiyahita akizwa hoya ntiyatakizwa ariko imana yabimukunda kuko yaba ihinyuje imigambi y'abashatse yuko yahera muri gereza ubuzima bwe imana igahita ibereka yuko ishoboye byose idakora nk'abantu nanone mbo reka tubashimire abari baduteze yombi mu kiganiro cyacu hanyuma mwari mudukurikiye ku irembo ryera ariko muraza gukomeza ikiganiro mucyumva kandi munakomeza nyine munakora subscribe mukora comment mukora na like nyine birumvikana ni mu kiganiro cya kidasanzwe aho turi kwibaza ibivugwa iwacu aho ku bintu nk'ibingibi byose ariko ndagira ngo rero tubashimire hanyuma Samata nk'umuntu wamenye Imana ndagira ngo usengere n'abastari bose n'abari bafite uwo mutima wo kuba bafata abantu ku ngufu n'abababa n'uwo mwuka w'ubugambanyi ko kubaye uriho nawo Imana wirukana abantu babane neza amahoro ntawutekereza undi ntawumwifuriza ikibi Mwami Yesu turagushimiye tugushimiye neza n'ubutware bwawe uri hejuru ya byose Kristo uri Imana yihagije iyo uhamagaye umuntu ntabwo arara ku isi kubera yuko urashoboye hejuru yawe nta yindi Imana ihari Kristo we turagushimiye muri uyu mwanya rero yuko wabanye natwe muri iki kiganiro kandi Mwami Imana waravuze ngo nimusengeshe umwuka iteka ngo mu buryo bwose bwo gusenga ngo mutware kwizera nk'ingabo ngo kandi mukwese inkweto nk'ubutumwa bwiza twari turi imbere y'amaso yawe Mana twavugaga kugirirwa neza nawe Mana ariko muri ino minsi ya none iminsi iruhije abagenzi iminsi iruhije abantu mu ngeri zigiye zitandukanye niyo mpamvu ducishijwe bugufi n'ijambo ryawe kubera yuko dusanzwe yuko hari byinshi byadutsinze sengeye abantu bose muri rusange bafite ibibazo bigiye bitandukanye mwami Imana sengeye abantu bagaragara nk'abasitari muri iki gihugu cyacu Kristo
nakwinginze kugira ngo ubarengere kubera ko twamenye yuko ubusitari bwa mbere ari ukuba umuntu wakijijwe neza ubundi akicisha bugufi izina ryawe rikamushyira hejuru mana we barengere kandi ubahe kujya mu gakiza nk'uko bikwiriye ubambike imbaraga Kristo kandi mwami imana n'ukuri ndakwinginze uhindure ubuzima bw'abasitari nk'uko bagaragara yuko ari abantu bakomeye ariko byose birashoboka yuko wabacisha bugufi ndakwinginze kugira ngo mwami imana ubereke yuko ari wowe mana ubereke yuko iyo washatse ukora ubereke yuko iyo washatse uzamura umuntu kandi washaka ukanamucisha bugufiya Kristo we n'ukuri ndakwinginze aya masaha nsengeye abantu bose mana we ari abaruhijwe n'ubuzima n'abaruhijwe n'urugamba mwami imana ndakwinginze cyane kugira ngo urengere abantu bari muri gereza nk'uko warengeye Yozefu ubwo yagambaniwe akajya muri gereza ariko ku isaha yawe igeze umunsi wo gutabarwa kwe kugeze urangize uramutabara urangize umukura muri gereza urangize umuhindura umwami niko sengeye abantu bose bari muri gereza izina rya Yesu Kristo ndakwinginze kugira ngo mana urenganure abarengana ndakwinginze Kristo kugira ngo bakureho izina rya Yesu Kristo talala bini foredaya mana we ndakwinginze kugira ngo ubakureho iminyururu ya satani ubakureho iminyururu ya kagambane uko umurimbyi umwe yaririmbye harangira bangu utugarurire ngibyacu satani yanyaze abantu banyazwe kugera ubwo bageze muri gereza mana we ndabashinganishije kugira ngo ubaburanire kubera kuri imana iburana bikagenda neza yo Kristo we Kristo Kristo uri imana iburana kandi ibintu byose bikagenda neza mwami imana renganura aba bantu barengana abari wowe uza kubaburanira we Kristo iyo uburaniye umuntu nabwo yatsindwa iyo uburaniye umunyakuri Kristo biramenyekana ariko ndakwinginze kugira ngo bimenyekane ko ari we mana mana we nsengeye ibitangazamakuru byose byo muri iki gihugu cy'u Rwanda ibi binyamakuru byose bivuga inkuru mpimbano ibi ngibi turabihagaritse mu izina rya Yesu waravuze ngo nimushake muzabona ngo nimukomange ku rugi muzakingurirwa ibi binyamakuru bitavuga izina ryawe ibi binyamakuru byo guharabika abantu ibi binyamakuru mana mbitesheje agaciro ndakwinginze kugira ngo hakore ibyo wemereye kugira ngo abe ari byo bikora izina rya Yesu twanze akagasuzuguro k'abadayimoni twanze akagasuzuguro ko guharabika abantu mu izina rya Yesu Kristo mana we n'ukuri iki ni igihe cyawe iki ni igihe cyo gukora kwawe mana ndakwinginze n'ukuri pe abantu baje bashaka gusenya abandi aba bantu baje kugambanira abandi aba bantu mana n'ukuri pe ushatse wabaza imyaka kandi ugakomeza ukitwa Imana muri ibyo ngo ari ibihumbi birindwi ngo bitigeze bipfukamira bayari ngo we nta kintu byahombye imana utayikoreye ibinyamakuru bitanu byakuvugira izina ryawe rikamamara mu gihugu kandi bigahesha umugisha abantu bose kuruta ibinyamakuru 50 bizaza gusenya ubwoko bwawe himbazwa rata Kristo kubera yuko ubwami bwawe ni bugari ndakwinginze Kristo kugira ngo urengere ubwoko bwawe bwose urengere impfubyi n'abapfakazi urengere ababuze icyerekezo urengere abashonje bagaburire ababuze mwami imana uko babigenza ubacira inzira kubera ko wigeze ubwira kuri ijambo rikomeye uramubwira ngo nzakujya imbere aleluya aleluya ngo ahataringanize maringanize ngo nzamenagure inzugi z'imiringa Kristo niko mwinginze kugira ngo abantu babonaga imisozi iri imbere yabo babona nta cyerekezo cyo kwizamuka iyo ngiyo ihindura ibibaya ubwoko bwawe butambuke bunezerewe himbazwa rero Kristo kandi ushyirwe hejuru habwa ikuzo n'icyubahiro kubera yuko urabikwiriye rengera ubwoko bwawe kandi abantu bose bari bakurikiye iki kiganiro mbahesheje umugisha mu izina rya Kristo itamurure nk'imana kandi uze kurwanirira abantu bawe mu izina rya Kristo Yesu amen imana ishimwe.